Baba Sava. Niko, mama Sava. Mama Sava. Ariko ako kabido kari hehe di. Naje, ko nawe kwihangana kwawe ni guke. Oya nzanira. Saro ryanye risa ni simbi risa na gasine. Eh, isabageze umutima ngasusuruka zana wo mugahanga gasana. Ndashaka kureba ko bijya muzana. Gasaneza ubundi. Nyiramenyo y'inono yashimye nyinya yange bigahwana. Ame baba zaba. Twibere mu bibazo bya coronavirus nawe urahura cyari gutera imitoma koko. Kosi. Ubwo kubibazo byaje. Yaravuze ngo papa Sava vite ndakara mekenye nzinge umunwa, nzinge n'umunyanyuma mpingi ibirumba mu gahanga. Ireke ibibazo byaje ariko buri uzi n'ikindi mama Sava. Buri uzi ku rupfu rwa mbere rukaze rukomeye. Ari ubwoba. Ehe. Iyo ugize ubwoba mu bihe nk'ibi bikomeye. Kwirinda ntiwabibasha. Nizi ngamba zisuko ntago wazigera kuko ibintu byose ubu bikora uhubagurika ntago wakwirinda pe urabivanga vanga nubundi niko wakwirinda ntigushoboke ikindi rero hari n'igihe nubwo bwoba bwakwicada papa Sava bari vuse none ndatitira pe utetizwa n'iki se kandi ndatitira papa Sava usuka ari kuvuga ngo none ngo uri gufata ari guhita apfa mama Sava mama Sava mugore wanje dukureho iby'imitoma ngo usaba kandi gabanya karime gabanya karimi wa mukore we eh ayo magambo buyakuye he koko uwo muntu wakubwiye yuko irimo gufata arimo guhita pfa ubuvuye gushyingura nyamara biravugo biravugwa biravugwa nande kwari nabyo bavuze bati mugabanya karenge nkubwo ibintu murimo kugenda mushushuza mushushuza kwizo nkuru tazivuga uranguruye mu wamwegeranye nabyo byanduze mama Sava wakwitonze ntago batubwiye yuko tugomba gutangaza makuru afite gihamye kandi amakuru afite gihamywa aratangazwa na ministeri yeke y'ubuzima nagiye no kubikubwira nsanga wabyutse wagiye kuri radio bari barimo kubivuga turumvikana nta wundi muntu ukwiye kuguha amakuru ngo ugende uyavuga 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 abantu babari inkuru bahahamura abandi babahahamura inzira yo kirazira mama Sava umenye ko ibyo bintu by'ibihuha bihahamura abantu umenye yuko bihanwa n'amategeko mama Sava cyanguragira ngo ibi bintu bizaje no kurangira ndara ngenyine ufunze ah reka nikomereza imirimo yanjye uretse mama Sava sinakuguriye telefone igezweho eh ari wiyimbuga nkoranyambaga wirinde na biriya byose binyura ku mbuga nkoranyambaga ubona bimwe bidasobanutse hari abatanga makuru nyayo hakaba n'abatanga ibihuha kandi bafite ikindi kintu kibibagamije urumva ibyo ubonye byose rwose ukugenda ubibwira buri wese buri wese ariko urabimubwira ubundi ugiye ko bavuze bati izo ngendo komeza imirimo kandi witonde ese papa Sava hita ndimba mwiriwe wiriwe wiriwe komezaho wiriwe iburimo nibiki eh ndi si gahunda se sisuku ibyo ndimo se ntubibona kugira isuku nyine iyi ni kandagira ukarabe ndimo ndayikora neza kandi urabona ko biri bucemo ariko se ubu koko urabyizeye ibi birakora nabyizera se nibavuze yuko ari ukugira isuku nyine reka iriya ndwara rwandura mu matemba bose cyane cyane abantu bahana ibiganza no kwikora mu maso no kumanwa hanyuma ugahereza undi ikiganza ikabigiyemo oya ngo reka da abaye mu mwuka se ngo nguke ngo ni mu mwuka mwuka nyine urabona ngo uhuje n'umuntu amazuru ukamwegera ukamuhumekeraho ndimba birabirangiye reka tubyihorere reka tureke ibyo bisobanuro kuko twese ntitubisobanukiwe neza ntabwo ari byo twaminujemo sibyo sibyo se ndimba nibyo wenda ariko twebwe dukore biriya badusabye icyambere badusabye no kugira isuku
sibyo so kwirinda none subwo so kugira isuku ubwo no gukaraba gusa gukaraba gusa se nicyo kibanze nyine gukaraba neza intoki kandi ukaje gukaraba na hano mu nguni ukakaraba neza hanyuma n'amazi meza n'isabune icyakabiri no kwirinda guhana iki ibiganza abantu baramukanye no kwirinda kwikora ahantu hatandukanye amaso umunwa buri kanya mu mazuru uriho urabyumva icya gatatu no kwirinda kujya guterana n'iki nabandi bana hano ahurira abantu ibyo nabyo ngo ngo abantu benshi bari icya kane kwirinda gufata ingendo zitageze icyo zivuze uvuye aha uragiye abantu bose uramutsa ntiwabyumvishe ukirinda nyine ukagenda ruko hari ikintu gikomeye umvishe ko hari nabakoze barimo gukorera mu rugo se nabyo nabindi rero uramutse ugize ikibazo ukumva wenda ufite umuriro mwinshi cyangwa inkorora yakaye cyangwa se wenda wumva udahumeka neza bijya gusa na biriya bimenyetso bavuze by'iyo ndwara urumva ugahamagara nimero rimwe rimwe kane mbese ubwo ni ijana na cumi na kane ijana na cumi na kane ariko se papa sava kubona n'amayinite y'iki gihe hari ikibazo ubwo iyo nimero ihamagara abanyabuzima ntihenze koko ubwo wapfa guhamagara uburaririra amayinite urwana ku buzima ugira amayinite se ufite ubuzima n'ubuntu guhamagara n'ubuntu ariko rero reka ibyo tunabiveho hano mfite akaboro urabona nyine nazindutse mfite gahunda yo kujya kuri banki noneho ndagenda ngeze kuri banki ngiye kwinjira baterekada bate banze ukarabe rekada ndararanguza ndareba ngiranya ndareba ndavuga ndetse amazi ari bati rekada bati dore reba hariya agenda ukande nkanze mbona biraje numva birakonje bati gira gutya ntese gukaraba ubwo birarangiye bati ubwo wakinjira nta kibazo maze kugeramo hari harimo umurongo muremure sinzi ukuntu rero nashatse nyine kugira ibyo nkora nyine ibyepfo kweza inzira mba mbajije umukobwa wari wicaye aho ukora muri banki ndamubaza ntese sha nta hantu umuntu yakwihengeka aranyereka ati dore muri uriya muryango ati kata hariya ndagenda ngezemo ka kantu naho ndakahasanga reka da nsanga naho gateretse n'akandi kasaga gutyo se oya urabona kubera kugenda nagiye ndagafotora ngafotoje ijisho ryanjye uzi ko buriya hari ukuntu nkakanura neza ijisho nkaritunga ku kintu nkarifata neza nagenda akanura rero ndakitegereza ndagafotora ndagafotora ku muryango cyangwa koko muri tuwarete akoko muri tuwarete yewe niko kasaga gatyo ndagafotora ndakitegereza hasigaye gasigara mu mboni y'ijisho naje ibyo nakoraga sinabikoze nagiye ku murongo kuri banki kakiri mu jisho mu mboni dore nagafotoye ndakabika neza mu gusohoka rero nahise njya mu iduka ndakarangura ariko ubwo nakaranguye kubera kugutekerezaho ndavuga ni papa sava ni umusirimu usobanutse muri uriya mudugudu arasobanutse kandi ubwo barimo bavuga ko aka kantu gakingira ese ubwo uzi ko ngo aka kantu ubundi do ni ugukoraho wowe uhagarariye umuryango ugakarabaho rimwe gusa ubundi hehe nicyo cyorezo ndimba gezaho reka da na hariya ku marembo hariya ntabwo icyorezo cyahinje ntibishoboka oya gezaho ndimba twumvikane muri ibi bihe batubwiye badusabye kwirinda ibihuha ndakaraba nkaba ndenze umuryango wose oya hari ukarabira undi se hari uwisukurira undi niko ndimba ntabwo badusabye kugira isuku ubu uragira isuku ubu yigiriye Margarita uragira isuku ubu yigiriye abana numvishe ngo hari n'abagenzi bawe barushimusi barimo kujya guhiga iyo miti cyangwa bakagurisha abantu ibintu bidashoboka niko ndimba ese ubundi
wakaguze cyangwa wakibye muri iyo toilette. Oya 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 papa sava oya oya ntabwo nakibye muri toilette rwose nakaranguye. Nuko navugaga nti reka nkarangure nkazane umpe mu make nta nubwo ari menshi. Urashaka ngo ni veni. Veni ibihumbi 20 yonyine. Ibihumbi 20. Ibihumbi 20. 20. Ariko narumiwe papa sababu. Wagira ngo se ndaba nguhenze ni 2000 urabunyunguyeho. 2000. Byonyine. Reka da. Veni pe. Asa ndimba. Ariko mwarandebye muravuga muti papa sababu ubwenge bwe bwarayobye ni igicucu ni igihwinini ni ikigoryi ni mahwera ni mahwinjagire. Ariko ndimba umfata ute. Ndimba. Wambwiye ko wabonye uko babigenza. Kanda. Kandi ukarabe turebe. Eh koko reka nkwereke uko babigenza koko. Nkwereke nuko uwundi uzajya ugakaraba. Kari kana menetse. None si ibyo wakarabye wabonye bizana ifuro rimeze rityo. Rekeraho ihumurize wumve. Buretse. Ariko mbe ndetse iki? Ndabizi nange uriya narawukarabye no mu nguni ihumurize wumve. Ubwo wa karabye wahumura gutyo yurumva atari isabune koko ndimba. Iyo si isabune isanzwe koko. Ariko ya injirizi bahanga. Ndimba uragiye ugiye mu iduka uguza isabune uti ngiye kuyihinja rika papa sava uti hanye. Kuki? Uzi ko ari isabune koko? Itabi isabune se urumva ari igiki? Urumva ari igikira? Arewe. Ubwo isabune ya 2023 turaje uti papa savamo 2020 wangize kimaraye mwabonye uwo mwungukamo koko mwarikiriye mwara ariko mwaradebetse koko eh basi noneho ngaho yigure busabune kuri busabune busabune nyuma ziki ngiye naguza imiti ibiri y'isabune iri hariya mu nzu ntubone bimeze gutya mukanya ndashyiraho ibase nshyiraho udutambaro nshyiraho ahantu hagi isabune ku buryo udutambaro bazajya batumesa badusimburanya ndagura indi isabune yo kumaze iki ese papa sava ko ariyo mafaranga nayo mfite imbere n'inyuma ese ubu turaburara muraburara se wayigura kubona ari isose ariko nabyo nta mungenge icyo barimo kudusaba se si ukugira isuku ndimba isuku ahubwo isu yibona hafi yawe yijyane mu rugo n'umuryango mujye muyikaraba ntabyo kuyisesagura basi mamake ariko se make ariko binekira make ntufite umuryango isuku ntuyikeneye se cyo turimo kuvuga kuba ikibazo gihise gikemukira hangaha ahubwo si inyungu keretse wenda nibukaguze kabaguhenze bagutuburiye nka barushimuse numvishe ariko ibyo ngibyo nabo barasubirwa ikajyane rero mujye mugakaraba iyo suku nyine ibemawe n'izo urayisabune nyine ariko rero Ah, reka ngende wenda numvishe kanahumura bazakafurisha imyenda aho bazafungura amateraniro nkajya nanjye mu materaniro nanjye n'ubundi karahumura uyu mugabo ariko se urinda ugafurisha imyenda iyo yagenewe gufura imyenda iyo niyo gukaraba mu biganza niyo gukaraba mu ntoki yifashishe muri iki gihe rero bigutwaye iki koko si ukurinda ubuzima bwawe ahubwo se waretse sababu nkakaguhuza akagusigira ukazabuyama ibinikira wa mugabo we wagiye